tugarukanye na za modoka z'imiturika, tugarukanye na za modoka z'abakimaze, tugarukanye na za modoka z'abajejeta faranga. Ariko ubundi niba atari ukumvuna ushaka iyihe modoka koko, ko nakoze icyo nagomba gukora nkakuzana kuri Brashar TV. Ariko niwe wakoze iby'agaciro, we wakoze subscribe, ugakora share, ugakora comment kugira ngo imodoka nzajya ntereka ku isoko zose uzajya uzibona. Dutangiranye na Karina nziza cyane, Karina Manuel, imodoka y'agatangaza ku mafaranga miliyoni 4. Urabasha kuwayegukana no gukatura turakatura no gukopa turagukopa. Niyo mpamvu nyira yavuye mu majyepfo akaza mu mujyi wa Kigali kugira ngo tuyigurishe kuri Brashar TV. Niyo mpamvu mbwira kani kazi k'umuturika dufite muri uyu mwaka. Niyo mpamvu mbwira ngo uzumva byinshi kuri Brashar TV, bimwe gukora ku mutima, ibindi gukora mu bwonko, ariko ibyinshi bizagusigira isomo. Dore muri bimwe bizagusigira isomo ni mbwira ngo gura imodoka ku mafaranga miliyoni 3 ukabyanga, ukikoza hirya ukiryagagura, ukipfusha ubusa. Nabwira ngo yibayita Karina Manuel. Izi ni za modoka zibasha imisozi, izi ni za modoka zikora muri taxi voiture, zimwe mujye batwara muri taxi voiture. Ikintu gisabwa no guhindura irangi, ubundi iyi modoka ni nziza, ni nshyashya, ifite moteri nziza. Ese kuko ko numva ijwi ryanjye riturika nawe ryawe riraturika, twakuzaniye Lavafone va modeli automatique, imodoka nziza gatangaza, imodoka y'Uburayi. Uyu munsi ntuze ko wacikwa rero, ndashaka kubwira impamvu ugomba kugura imodoka ya automatique, impamvu utegetswe kugura imodoka ya automatique muri mwaka 2024. Ntuze ko wacikwa n'ibintu bigeze muri bitatu by'ingenzi bizatuma ugura imodoka automatique rero, kuko ni ibintu by'agaciro kuri Brashar TV. Ahanga uhafate nko mu rugo, uhafate nk'iwawe, niyo waba udafite ubushobozi bwo kugura imodoka kuri Brashar TV, ariko ugomba gukora subscribe. Twagiye rero. Ese koko wakoze subscribe cyangwa urareba ukigendera? Kora subscribe kugira ngo imodoka nzajya ntereka ku isoko zose uzajya uzibona. Ariko subundi kambabaze, ntago mubona ko dufite subscribe bakeya muri uyu mwaka 2024. Dufite byinshi byo gukora. Niyo mpamvu rero nawe ugomba gufata Brashar TV ukayigira nk'iyawe kugira ngo tuzaye tugendana buri munsi. Nababwiye ko muri inshuti imagara. Niyo mpamvu rero namwe mugomba kujya mukurikira Brashar TV, kuko nabwiye kandi ko nzabafasha. Kandi ntuzitinye ngo uvuge ngo nta bushobozi mfite, gasubone ngo ndakora subscribe y'iki, kuko nta bushobozi mfite bwo kuzagura imodoka Brashar TV. Nitangire ikaba n'iherezo. Niyo mpamvu rero mu gihe uzaba ukiri hano kuri iyi si, Brashar TV uzayikurikira until the end, kugira ngo rero icyo gihe numva warakoze subscribe, nta kintu uko bizagenda kose bucya bwitwa ejo ushobora kuzabona udufaranga ukaza kwigura imodoka kuri Brashar TV. Dore ko guhera ku mafaranga miliyoni 1 y'amanyarwanda, nta n'igicucu gitunga miliyoni. Wumva bifite miliyoni yawe 1 y'amanyarwanda kuzamuraho gato, menya yuko ugomba gutunga imodoka, kuko nta mu Brashar n'umwe nshaka ko muri uyu mwaka 2024 ugomba gushira adafite imodoka. Byaciye mu zihe nzira kandi uri mu Brashar? Bakwirukanye ku kazi, mugiye kuvuga ngo wari watinze rwose, ngo wari watinze. Natinze hehese? Bakwirukanye ku kazi, ariko iyo mvuze by'akazi ahanga ngo uravuga ngo Brashar TV ngo tuba dushaka kujya gusubira ku kantu, ariko iyo story ngo bimeze ngo se ngo byabayeho. Murajya ngo tuzone ngo ubwo niba byarabayeho se. Bisaba kuba mu Brashar kandi bisaba kuba twarabonanye. Bakwirukanye ku kazi, baramaze ikitakwisha kiguhindura umunyembaraga. Habura ukwezi kumwe ngo nsinye kontara, intebe nicaga bayicaje hundi. Umwana w'umusore ufite inzozi zo kuzagera kure kandi heza, mu gahinda kenshi n'umubabaro, nzinga ibikapu nderekeza, niko gukora next ibikurikiye. Brashar TV, Brashar Special Technician, sosiyete icuruza imodoka biri ku rwego rwo hejuru, kwamamaza biri ku rwego rwo hejuru. Ndagushimiye, ndatekereza kumeze neza kandi uri amahoro. Ndagushimiye ukurikiye Brashar TV, uyu wakoze subscribe. Imana izaguha umugisha, icyo umutima ushaka kizabe nk'uko ushaka. Niba utarashaka, ushaka muzabane neza. Ugira gute? Ushaka muzabane neza. Nawe niba ukigera kuri Brashar TV akaba ari ubwa mbere, ikintu ugomba gukora ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora comment, kugira ngo imodoka nzajya ntereka ku isoko zose uzajya uzibona. Aka ni kazi k'umuturika dufite muri uyu mwaka. Nk'ibisanzwe kuri mikro ni Brashar, nigena Emmanuel. Uwo ni wenge wewe bakwita n'ukurikiye Brashar TV. Aka kandi ko kubona imodoka 1000 ku isoko, harimo macho yine macho imiryango yose automatique ku mafaranga miliyoni 5.
miliyoni 5. Nta handi hantu uzasanga imodoka ku giciro kiri hasi cyane. Ahangaha turanguza imodoka, tuguhereza imodoka ku kiranguzo. Niyo mpamvu rero ahantu uherereye hose, niba uri mu burasirazuba bw'u Rwanda, mu burengerazuba, mu majyepfo, mu majyaruguru, ukaba ushaka imodoka yo kugura, tukora mu mujyi wa Kigali, ngwino kuri Burashari TV. Ni itsinda rikomeye ry'aba Burashari, ubundi tugufashe tuguhereza imodoka y'agatangaza, imodoka izahora mu ntekerezo zawe. Icyo ugomba gukora ni ukubukinga umunsi, ubundi ukaza kuri Burashari TV. Duhamagare kuri 0788497423. Bayita Toyota Corolla Coupe y'umuryango umwe automatique ku mafaranga miliyoni 4,300 turabasha kuwayegukana. Ariko twebwe kuri umu Burashari turiguhera ku mafaranga miliyoni 4 urayegukana ko kuri umu Burashari. Niyo mpamvu kubwira ngo ntabwo uzigera wicuza cyangwa wabare kuko wageze kuri Burashari TV. Oya, byaciye mu zihezera. Cyangwa uvuga ngo nashatse imodoka yo kugura ngo ndayibura, ujye wiryaga ngo nashatse imodoka yo kugura ngo ndayibura, wayibuze se. Warageze kuri Burashari TV. Nabwo ngo duhamagara kuri 0788497423 n'izo nimero na kuri screen ya Burashari TV. Nabwo ngo ikintu kigomba gutuma ugura imodoka cyangwa ya automatique, ibintu bigeze nko mu bitatu bishobora gutuma ugura imodoka ya automatique. Icyambere, iyo uguze imodoka automatique, iyo ukeneye kuyigurisha ubona umukira ku buryo bwihuse cyane, kuko imodoka za automatique ni imodoka buri wese ashobora kuba yakwisangamo cyane cyane ikijyanye abakobwa, abadamu, abamama, abasore, abantu bakuze bose. Iyi modoka automatique ntabwo igorana cyane, ujyamo ukahita watsa ugenda, uyihuguraho gatoya, kuko imodoka automatique ntabwo isereza mu bintu byo mu muhanda, ntabwo ibisereza rwose. Icyo ni icyambere nari nkubwiye. Ikintu cya kabiri ku modoka automatique ni ukuvuga ngo imodoka za automatique ziba zifite nk'imodoka ziri gusohoka z'amanuvo model, ziba zifite kamera inyuma. Ni ukuvuga ngo iyo uri gusubira inyuma uba uri kureba aho ujya rwose. kureba aho ujya ntabwo ushobora kuba wagonga, kuko ziba zifite amakamera nk'imodoka ziri gusohoka muri uyu mwaka wa 2024 ndetse nko mu dutanye nk'umwaka nka 2023 zari zihari nyinshi. Ariko ubwo urumva yuko ifite igenda ikwereka ahantu ugiye, mbese ntabwo ubuzima bw'iyo modoka buba bworoheje cyane, ntabwo ari bya bintu bigoranye bya kasamo kare. Ikindi cya gatatu, ikiza cyo kuba wagura imodoka automatique ni ukuvuga ngo iyo ukeneye kuyigurisha, navuga ngo iyo ukeneye kuyigurisha uyigurisha ku buryo bwihuse cyane, kandi amafaranga aboneka aba ari menshi cyane. Ni ukuvuga ngo amafaranga avamo iyo ukeneye kuyigurisha, iyo ufite iyo modoka ukeneye kuyigurisha, amafaranga avamo aruta ayo umuntu wayiguze. Tuvuge nk'iyi RAV4, iyi RAV4 nagatangaza, nk'iyi RAV4 nakasamutwe irashaka amafaranga make cyane, irashaka amafaranga miliyoni 8 kuko ni automatique. Ariko iyo ari manuel ntago ishobora kuba yayagezamo, kuko haba harimo ikintu kijyanye n'itandukanyirizo, kuba harimo itandukanyirizo rwose nini cyane. Ni ukuvuga ngo imodoka automatique rwose aba ari imodoka nziza cyane. Narabwo ngo nuza kugura imodoka kuri Burashari TV, nzagufasha nk'uwifasha, ngufashe nk'ufasha umuvandimwe we, ngufashe nk'ufasha inshuti ye magara, kuko wasikoze subscribe, kuko twabanye kandi kenshi cyane. Niyo mpamvu nuza kuri Burashari TV uzaze wumva utuje wisanzuye nk'umwana ugi wabo pe, wumve rwose wisanzuye, uvuga ati ngiye guhana Burashari TV, inshuti yanjye magara, umuntu ugomba kumfasha. Ni ukuri pe, abona agiye mfasha kuri Burashari TV, mwe murabizi imodoka nabahaye rwose nzi ko zababereye nziza, kandi mbibonera ku gihe. Uburyo munyereke kuri Burashari TV cyangwa mushyira no muri comment, ni uko mbibonera ku gihe muri kuvuga ati Burashari TV warakoze rwose, uragatangaza. Ibyo wagiye utubwira rwose twarabibonye, koko imodoka zatubereye nziza, ntago zigeze zidusebya cyangwa zidusereze pe. Ikintu cya mbere no gutera intambwe ukaza kuri Burashari TV, dukora mu mujyi wa Kigali, hanyuma tukagufasha nkaguhereza imodoka nziza cyane, imodoka y'agatangaza, ya modoka ugomba kugenda mugacuruka mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burengerazuba, bakakubwira ati imodoka uyiguze, ukavuga ati nyivanye kuri Burashari TV, ati Burashari TV ndahumva ntago ndahagera, ariko nuko urakoze, reka tubane turebe iyi modoka yawe rwose. Hari igihe bashaka no kuvuga ati reka tukungure pe. Buri ikintu cya mbere ni amakuru ikintu cya mbere ni amakuru, nugira rwose amakuru yo kumenya yuko Burashari TV iriho, hanyuma ukaza mu mujyi wa Kigali uje kugura imodoka nkagufasha, no kuri pe uzasanga ibyo nakubwiye byose ari byiza, cyangwa uzasanga ibyo bakubwiye kandi ari byo koko. Dukora ku muvuduko wa 98%. Ndagushimiye twabanye kuri Burashari TV, turi guteka imodoka ku isoko.
imodoka z'imiturika, imodoka z'abakimaze, imodoka z'abajejeta faranga. Ni ukuri wowe twabanye uri inshuti imagara, icyo umutima ushaka kizabe nk'uko ushaka. Niba utarashaka uwo ushaka muzabane neza. Nawe niba ukijya kuri Brashari TV akaba ari ubwa mbere, ikintu ugomba gukora ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora comment, kugira ngo imodoka nzajya ntereka ku isoko zose uzajya uzibona nk'ibisanzwe. Kuri mikoro ni Brashari nigena Emmanuel, tuzasuruta turi guteka imodoka ku isoko. See you, bye bye.